Ndabona mumaze kuhagera. Intore! Intore! Ijambo riduha ijambo. Intore! Umutoza w'ikirenga niwe soko mvomaho. Okay, hano mu isibo y'ubumwe bw'Abanyarwanda duteraniye hano kubera amahugurwa agiye kubera hano, nicyo cyaduhurije hano. Reka dushake umuntu udusengera, ubwo Imana yahaguruka akadusengera. Tubanze dushyireho akaririmbo. Nitugera mu ijuru tuzarya agatunda. Nitugera mu ijuru tuzarya akanyomoro. Nitugera mu ijuru. Mana ishobora byose. Veshikaye bayisosho. Najyaga numva bagutwikira ngo uri Imana, ngo urashoboye, ngo uri iki. Wanigawe, ndagusabye kugira ngo undemere uyu munsi, dore nitabiriye inama, nagoswe nza muri izi nama z'ubufu, naje gusenga, naje mu mahugurwa, ibi byose baba bankoresha. Ndagusabye kugira ngo undemere sekisa nza kwiririra ijoro, ne kurara nizingazinze kuri iriya mihanda, ahubwo nanjye undemere Mana, bano ba boss bakandi imitima bame kuri ubwo buceri, nanjye ndebe ko nakwibonera imibereho, cyangwa se bayate nyatoragure, nabwo nta ribi, uraba ubisoje nk'umusaza. Amen. Irabikoze. Ariko se we nk'ubwo musetsa iki? Ntabwo umunsi wo gusenga ari ukubwira Imana icyo umuntu akeneye ikamusubiza. Reba nkanjye ndi hano, tante wanjye yanankimbije, nta n'agafaranga katike yampaye, wenda yarampamagaye ngo nzaza ndangira akazi sinakabonye, kandi wenda nakagombye gutega ngo ngire Rusizi kwa sisiteri, nta n'agatike mfite. Ubwo se abaye ari njye babwiye ngo nsenge, si uko nari gusenga? Nanone Tuza mwana, ewana wowe turatahana kandi urasinzira neza, ndaza no kugukoma agatike uratahana mu gitondo, kandi nyine urumva nyine shu turabikurikirana kabisa. Nanjye mfitemo 1000 rwose, nifuje yuko uyu mubyeyi uyu mukobwa agenda agabona itike. Murakoze cyane. Okay, murakoze cyane. By'amatike n'iki turabyigaho, iki inama yaduteranyirijeho, twakomeza tukakira n'umuyobozi wacu mukuru w'umurenge, turi isibo y'ubumwe, tukamwereka ko dushoboye. Intore! Ngizo. Ijambo rw'ijambo. Intore! Umutoza w'ikirenga niwe soko mvomaho. Kumugeza. Reka twakire umuyobozi wacu. Murakoze cyane mutwara sibo. Intore! Ijambo riduha ijambo. Intore! Umutoza w'ikirenga niwe soko mvomaho. Vomaho. Izi ntore za hano ndabona musobanutse. Ni gitifu w'umurenge wanyu mushyashya, naje mu buryo bwo guhindura akazi kuko nari ntuye kure y'umuryango wanjye. Uyu ni umufasha wanjye mubona unyicara iruhande. Ndumva ibyo bihagije amakuru nambahaye. Muri gahunda rero yatuzanye uno munsi, ntabwo nahita nihuta ngo ngereho nabwira kino ngiye kubabwira kano kanya. Twese tuzi ko Imana ariyo itubeshejeho, nizere ko twese twubaha Imana kandi tunayisenga. Intore! Intore! Turizo. Umutoza w'ikirenga niwe soko mvomaho. N'intore zisobanye. Ariko niyo mpamvu nagira ngo tubanze mbere ko dutangira dukemura ikibazo cy'uyu mubro wadusengeye n'uriya musista, kugira ngo twese tuze gutangira duhuje, ngo abahuje abishyize hamwe nta kibananira. Rero mubro wanjye amafaranga ndayaguhereza, turi mu iterambere, ntabwo ndayamuha mu ntoki, ampe mobile money ye, muhereza amafaranga 500, nubwo ari make ariko ngo ukora acira abagabanya. Murakoze cyane, reka twakire mutwara sibo adukomereze gahunda, agira icyo abwira mushiki wacu. Murakoze cyane. Okay, umuyobozi wacu arakoze n'isibo y'ubumwe bw'Abanyarwanda. Tugomba kwitanga twese nk'uko umuyobozi abikoze neza, abikoze neza pe, aduhaye nuze yo kuba twese twakwitanga. Nanjye mfitemo 1000, yareba ukuntu abigenza. Jamaye nka data burya hejuru y'inkoko hari idendo kandi hejuru y'imbata. None se ngewe nasengeraga senkisa mani, none mani, none ninja mani muyihaye 8000 mugiye kubiteranya mani, ayo mafaranga se yose ubu mwumva yavaye? Ngewe nimugire icyo mwumbaza mwana. Umva ahubwo nkubwire wa kintu, aho hantu wakoze ubundi kuki wagiye? Reka nkubwire, ubundi iyo utiri kujya muri ibyo ngibyo, kuki ufite ibintu bya furi, izo furu zikura he? Reka nkubwire, gabanya renge, ubundi wowe nkwereka ahantu wikurira ibiceri. Hano hepfo hari akabari, ejo ni wikendi, urajya urahura n'abajama nyine, niba wowe wumva urimo neza, wowe tugende, ngenda kugezayo, urahura n'abajama nyine barakugezayo, bagukaraga akantu, ubundi nawe waceza upfukamye, waceza wicaye, ubundi wamansura wahena n'iki n'iki nyine. Namara kumubyinisha nyine, nawe amaze kukubyina aragutama akantu nyine, narangiza agucyure nyine, nawe urabyumva, warangiza gukometa ikigucyura, si ibyo ngibyo. Akugeze ibyo bintu nibyo umuntu agomba kwigira, umuntu agomba gukora. Ufite amaboko abiri, ufite amaguru abiri, mwana ari kuza utera abantu agango ngo nibaguhenga 1000 ngo 2000 ngo ubone amatike. Ufite amaboko se, ufite amaguru, kora wana weza kudutera iseseme hano. Abasazi bari mu oya, nakore kora ibintu byo kuza kudukuramo yacu se kubera oya, arayadukuramo se kubera cyaya. Bana moko mu mufuko natwe twaravunitse mwana, kari akamodoka ngeze hose ni kubera se nkubaza ahantu baye imyaka 2 ubuze 8000 uhakore. Yego bagusohoye ubura n'ahantu yacomora nk'ahantu baye. Ku buryo ubura n'itike y'iwanyu birababaje nabi. Ariko ndabona ahantu bari no kukuremera uri bugere aho ugwize, gusa nyine ngewe ntayo mfite pe. Kugura mu ndasiye ji. Mutuze nuko Imana biba bintu ntabwo wabyemera kabisa. Intore intore zirahari, turaziriye. Mureke twakire umuyobozi mukuru watugendereye, mukuru w'umurenge, tubwire ikintu cyakugenjeje hano mu isibo y'ubumwe bw'Abanyarwanda. Murakoze cyane, mugerageze mutuze. Reka twakire mudugudu yari yakerewe, bakwicara mu byicaro byanyu. Murakoze, muraho neza mwese. Muri hangana twagize ikibazo cy'akazi kenshi, impamvu twakerewe mutubabarire. Murakoze. Murakoze cyane, mugerageze mutuze kugira ngo twumvikane. Nageze hano bunge numiwe. Ikibazo nagize hano, mufite ikibazo gihari gikomeye mufite hano, mwataye umuco. Abayobozi mutwegereza iyi niyo sibo yanyu, kandi baravuga ngo agahugu katagira umuco kagira ute? Mukecuru, hano dufitemo abantu bakuru basobanukiwe byinshi cyane. Agahugu katagira umuco kagira ute? Karacika. Mwisubireho rwose, ibi bintu ntago iyi raporo yagera ku murenge ngo ibintu bibe bimeze neza. Mudugudu ambo, kugira ngo twihute rero gahunda icyari cyanzanye no munsi, twari kwiga ku bintu bitatu. Ikintu cya mbere ni gute umuntu yarushaho kubaka ubunyangamugayo ahatuye. Nanjye ndiyo. Ikintu cya kabiri, ese twakora iki nk'abaturage bo mu isibo y'ubumwe tukiteza imbere kandi mu buryo bwihuse cyane? Aho! Muyobozi avuze ukuri, umuyobozi avuze ukuri rwose. Ingingo ya nyuma Aragerageje. twumvaga mu mahugurwa twabateguriye kugira ngo nk'abaturage mukomeze gusobanukirwa, ingingo ya gatatu twari twabapangiye muri aya mahugurwa yari ukuvuga ngo ese ni gute, ariko hano mufite abasazi mwe, hari abafite ikibazo mu mutwe. Intore! Maze iminsi narakubuze, waranyanze. Intore! Ka gatipe kanguriye phone, ntago nakiteza wana akakuye ngo hajya ni ugukura ibyinyo nikabona nayo karisha. Yewe ntabwo byagenze nyine, ariko ubwo turaza kugahuza nyine. Icyo mwatuzaniye mu mudugudu wanyu turagahuza nimugoroba, sibyo? Aya mahugurwa nta Sawa, ndakwemera shu. Igorate aramubwiye ngo amagafone nyine arakaba, si ibicucu se burya. Nako ubundi subizi ko nkwemera se. Turaza gusubira sibyo se shu? Umudugudu ukwiye amahugurwa ameze dufite abantu ameze. Turasubira nawe. Raporo ndayikeneye tukirangiza mpereye raporo. Njye mfite ikibazo muyobozi. Uyu mukobwa nahaguruka, haguruka, haguruka. Nawe yambeshye, wambeshye urukundo, umbwira ko unkunda. None se twabizanye hano mu nama y'abaturage? Wambeshye ko unkunda, nkohereza telefone yanjye, nkohereza n'inoti yanjye ya 500. Urabinsubiza gira vuba. Mpereza n'amafaranga yanjye gira vuba. Amafaranga suri kubona. Rero sibyo nayakemuje, uzi ko byagarutse. Oya, ntabwo ibyo ndi kubyumva, ntabwo ndi kubyumva. Wambwiye ko unkunda, nkohereza telefone yanjye, reba iyi telefone. Ni Smart 5 Infinix Pop 2. None se niba warayimaye ni ngombwa ngo uze ngo ntaranga aha hose mu nama? Yakazagira isi n'ici nimwe ikuraburiza mwana. Mudunde. Umusaza aremeza. Mereza amafaranga yanjye. None uragira ngo nyakure. Uri kuvugira kuri telefone impande yanjye, uri kuvugira kuri phone impande uburetse muyobozi. Njye ntabwo ndi kubyumva, ntabwo ndi kubyumva, ntabwo ndi kubyumva. Calm down. Calm down, calm down. Down calm. Ndukubwira ngo utuze mu mutima wawe. Nibuke ko dufite abayobozi. Down hasi ni hasi, calm no kujya hasi. Dufite abayobozi badutuye. Security. Ngwino wumve ikibazo cy'abantu bantu batware. Ariko ntabwo ndabyumva muyobozi. Muyobozi Se telefone ya ntabwo wayibonye ubu. Bajyane mu kagari, bajyane mu kagari. Bajyane mu kagari. Mwamuretse mwanze munyumve abayobozi. Banza unyumve, banza unyumve. Uyu musista twarahuye. Byihute kandi untabye gusina ngaho. Aha, yambeshye kamwumva. Urumva? Muhereza telefone yanjye. Dawe reba iyi telefone ukuntu imeze. Nawe yirebe. Urabona amafaranga, izi ni miliyoni 5 zigenda. Izi ni miliyoni 5. Komeza, komeza. Umukobwa twarahuye yambeshye urukundo, muhereza telefone. Muhereza nino aramamagara mbwanga afite ikibazo, muhereze 500. Ndayamuhereza. Twicaye hano mu nama ari kuvugira kuba avugana n'abandi batipe ngo ngarabakunda ngo ngiye ngo ndi nkihari. Ntabwo nabyumva. Nanjye mubwire ukuntu bya none se njye wabimaye nabyanjye naguhaye. Ntabwo tugenda ubanza unsubize ubusugi bwanjye. Neza se ntabwo nimeze nk'ikinogo. Telefone yawe ubundi ntabwo wayibonye. Ayo magambo yose ufite nayo. Muyobozi rwose wowe urumva reba iyi telefone. Byihuse njye ntawe nyine nabibonye. Buretse. Ahubwo se wininze. Se wayimuhaye ubundi wininze. Mereza telefone nanjye dukemurire ikibazo cyacu. Umva, get up. Get up. Up get good. Sasa rero kumvikana. Iyi telefone mwese ntawe nyine ifite ubu ngubu. Naboko yanjye. Ariko ni yanjye. None se izo ni miliyoni 5 zigenda. Baturage. Ibice byabo. Mwobora byagira bise. Ni wowe. Ntabwo bivamo. Nese njye nayimaye nabyo yayimaye nabyo njye namuhaye. Mwese ni muwande. Ariko aramara ibyawe. Abasigaye nimutuze. Ariko muyobozi amubwire. Amusubize ibye. Oya, ntabwo byashoboka. Turategura inama N'ubundi tuzabivugaho. bro yari ameze nk'urohama. Twakomeza tugakomeza twakira ubuyobozi, akomeza akatubwira. Uriya musista ntabwo yayimukuye mu mufuka, bari bakwiye kandi ukomeze kutwihanganira. Tuva rero ni abaturage mwe. Umva rero mudugudu, naje hano nzi ko muri abantu batuje, mwiteguye kumva amahugurwa twabageneye, ibyo twabageneye. Gusa mwashyushye mu mutwe mwese. Ndabona bamwe barajagaraye, abandi bafite ibibazo by'abibye telefoni, barasambaye. Iri sibo ni ibyaha, nta kintu mwigisha abaturage banyu, nta mico mbonera mubahereza ubwo bagenderaho. Ntabwo ariko byari bisanzwe muyobozi, mutwihanganire rwose. Mudugudu, nimba ari gutya muyobora, ibyo biraza kumenyekana. Uzi ko wagira ngo ni igihugu cyanyu kirigenga? Ntabwo muba mu Rwanda, muba hanze y'igihugu. Tubabarire muyobozi, bino biraza gukemuka. Nshaka raporo y'ibi bintu direct kano kanya n'uburyo byakemutsemo. Nkeneye raporo y'abasizi bo muri uyu mudugudu. Nta kibazo muyobozi. Nta kintu mbona mvuga. Tubabarire muyobozi rwose. Twihanganira muyobozi, tubabarire ibintu wabonye ntabwo byari bisanzwe. Ntabwo byari bisanzwe, uraza kutubabarira. Urabona turaza kubikemura kandi turaza kubikemura vuba kugira ngo mujye mwumva ko turaza kubikemura vuba gukorwa mu buryo uri bisoza mwana, turaza kubikemura turaza. Ariko rero namwe murabibonye ibibaye, ariko ndumiwe none. Twe twarabamenyereye. Urabona ibibazo mwamuteze mwese. Ariko umuyobozi w'umurenge nawe arakabije, Oya rwose murakabije, namwe murakabije. Nawe n'ibicingano zikunaniye turatora abandi. Ubuyobozi ni imbere y'abaturage. None twari kwiyishyura uko tutari. Bariya ni abo mu kabari. Bariya bamwanye nta buyobozi bwari burimo, nta n'inama bagishije. Ubundi umuntu ugiye gukora ibintu arabanza akagisha inama. Umva seji, banza ugende urebe abakobwa ubaha indangagaciro. Bariya ubuyobozi burabukurikirana buri hejuru. Oya ariko nta nyandiko ihari, nta cyabaye. Umukobwa baramuhohoteye rwose, ndi mugenzi we ndamuvugiye. Kandi ariko kazi akora bamuhohoteye gute? Kandi ariko kazi akora bagakwiye kumwaka ibihembo bye. Iriya telefone niyo yahembwe, ntabwo bagakwiye kuyimwaka, agomba kuyisubizwa. Reka tuzarebe icyo ubutabera busubiza. Ubwo ntawe ubutaha tuzongera gutegura indi nama tubabwira imyanzuro yagezweho, tunatera imbere. Dore nk'uko gitifu yabitubwiye, tugomba kujya imbere, ntabwo tugomba kuguma mu magambo, tugomba kugera imbere natwe tukagira icyo twiteza imbere. Aho akoze cyane rero, buri wese yataha. Ibyo bintu bibaye kandi inama yabaye.